Nimba ari Ebola, nimba ari coronavirus yagarutse. Waryamanye na chéri wanjye, uri kumva ufite ubwenge? Noneho uzi ikibabaje? Ejo bundi nagiye kwa muganga numva ntameze neza, ariko ari ukurwara bisanzwe sha. Barampima, noneho basanzemo sida sha. Ngo. Nabayeho mbabaye, ibyishimo nabyo mbonye ifatizo. Reba ukuntu kuri ino inyuma y'iyi noheri wananutse, reba ukuntu wabaye, uzi ko umeze nk'igikanga. I'm telling you. Ese man, nanjye sinzi ibintu byambayeho nyuma y'iyi noheri pe, sinzi, ndi kumva intege zacitse mu mubiri, nabaye nk'umusaza wo muri 80. Sha, wagiraga ibiro 80, none ndi kubona ufite ibiro 8 sha, wabaye nk'inkoko y'umurangi pe. Sha, sinzi, nanjye ndi kumva narwaye pe, uturaso twashizemo, inda yatangiye no kundya sha, ndi kumva narwaye indwara nazi, nimba ari malariya, nimba ari Ebola, nimba ari coronavirus yagarutse. Si ubwo naba nasuzanye n'abantu bangahera, kwibuka ko nagiye muri kantine y'ibyaye 8, nkakora ku mafurusi 3, nkakora no ku mafoka 7, ngasuzanya n'abantu 20. Ugize ngo Ejo kandi hari kuri noheri, ejo abantu bose twari twishimye, nakoze ibintu byinshi ku buryo natari kwibuka, basanga banandoze abandi abantu ni abanyeshari. Ariko mwabeshyera abarozi aha. Reka nkujyane kwa muganga turebe ahantu ikibazo cyaba kiri. Jya hano ku ruhande nyine ku nshuro nakuka ntisigaraye, uri kumva uyu muriro se? Hold up. Usi ndamenya nabaye ikimwa, gira ikintu ndamenya nabaye. This is what you want to use your life for. Ah, I'm gonna do many. Dinoku. Mwiriwe bavandi. Twiriwe. Mumbabarire ku bintu rwose ngiye kubabwira bavandi. Se ngomba ngo tumubabarire, wowe uri umuvandimwe wacu, ugira Wowe uri ikibazo? umuvandimwe wacu ubundi. Wina- Biriya yabikuye arimo kuvuga. Wina dusaba imbabazi. Suzi rya joro ryo kuri noheri sha, uzi ko chéri wawe yacuze kuryamana sha? Ngo wumvishe za nshuti umubuze mu muntu yizera, reba nka kiriya cyaryamanye na chéri wanjye. Kiriya? Cy'urutwe rumwe ku kibere cy'uwaryamanye na chéri wanjye, ngaha mana nyumvira koko n'ukuntu umukunda abantu we, umutima ndi kumva utangiye kumeneka. Noneho cyice noneho. Umva, umutima ugiye kumeneka, usi nkaho Keni waryamanye na chéri wanjye, uri kumva ufite ubwenge n'ukuntu nakwizeraga, chéri wanjye arambabaje pe. Noneho uzi ikibabaje? Ejo bundi nagiye kwa muganga numva ntameze neza, ariko ari ukurwara bisanzwe sha. Barampima, noneho basanzemo sida sha. Ngo sida, ngo sida? Bumva nanjye, uzi ko kuri noheli chéri wanjye twari twaryamanye? Mwana we. Mwana we, noneho Mwana we. urafite, noneho urafite. Kennedy ndamuzi, buriya Kennedy ari kubeshya, Kenny ni umubeshya, yari azi ngo aradupaje. Ken uyu nguyu. Iyo prank man Ndamuzi, arabeshya. Oya, iyo prank wateguye yireke, chéri wanjye rwara sida nubwo nari naryamanye na Kenny uyu man, Kenny arabeshya, uzi ko yavuze ko yabonye umugabo uri kuguruka? Ushatse bafata imiti hakiri kare. Ugize ngo iki? Reka tujye kwa muganga tu. Tugenda, ndaguherekeza. Oya sha, genda neza. Ntabwo nabyemera. Ese ninde wari wabivuze? Genda neza se. Njyewe ndi umuntu uza. Wikora ni ibi. Yo wikora ni iki? Urambaza iki se? Nzaniye utuzi. Tuzi two kuguhunga. Utuzi two Urabe. Dubai. Ndagiye ndizize, nta muntu nziza, nziza ijipo tu. Jesus is Lord. Iyi ntabwo ari ifoto wa kigabo, iyi videwo. Reka dufate ifoto. Uzi.